Ntago mfite ibintu byinshi
ariko hari iki imana yampaye kandi nyuze mbande ndakubanza gushimira imana kubwo abantu bashikije kuri iki cyongeye guhereza natinye no kukibwira umugore wanjye nuba cyihanganye nabanza gushimira imana kuduhamagarika twemera mwanje ndayishimira icyakabiri ndashimira imana kubwo umushumba utarahangaho mutanazi wo bita murinde genewe nagiye imana anyigisha ko hari ijuru ndabyemera n'ubu burokore bwanjye n'ubwo narashikiriza byose ariko nzi ngo hari ijuru kandi ryo ndokokera cyagatatu ndashimira imana kubwo umusaza utaraho bita John Ngoga yaranyigishije kuva muri sinya ya mbere gusita muri sinya ya gatandatu umusaza yaravuye mu isi ntabwo araho ariko ndamushimira aho imana imuhereza umugisha cyakane ndashimira imana kubwa mukuru wanjye bamwita Gatsinzi Steven ari muri Mushanju nawe ntabwo araho ariko ndamushimira imana kubwo kuvukana kandi kubwo ikintu kimwe yigeze gukora kera yigeze kunkubita inkoni imwe amubitiye mu isenta n'ubu mu byo ndwana nabyo mu burokore ngeso y'isenta ntabwo irimo yankubitiye mu isenta kuvugwa ni inyisenta ni inyurugomo niyo nicaye n'umuntu agasekundi nikanga iyo nkoni ko yankubise ndamushimira imana imuhereza umugisha icya gatanu ndashimira umugenzi Pastor James Manyinda Bible yavuga ngo haba ibumwe hagasarura undi njye Pastor Manyindo niwe wambibye Pastor Mugume yansaruye ariko nabibwe na Pastor Manyindo sinzamwibagirwa mu buzima bwanjye bwose Imana imuhereze umugisha yatwakiriye na Pastor Mugume njye twamenyaniye kwa Pastor muri Eden Community Church ni ryo torero ryacu twese niho twahuriye atwakira Pastor Mugume atarasengera n'abantu benshi ngo bamumenye nanjye anyakira ntacyo ndi ariko kubera kutwakira nibura uraca ahantu bakavuga ngo nishimire Pastor Mugume we yarenze njyewe ubundi njya gukirwana no gucaho bakavuga ngo nishimire Pastor Mugume Imana yadukoreye neza kunyura muri Pastor Manyindo Imana imuhereze umugisha wa gatandatu ndashimira Pastor Mugume y'abantu benshi mfite icyo nabigiyeho murinde nabwiye ngo namwigiyeho ku ijuru ririyo mwigiraho ijambo ajya avuga gukunda Imana kuruta gukorera Imana kuruta uko wakunda gukorera Imana wa gatatu mvuze Pastor Manyindo yatwigishije dusenge dukore ndamushimira iyo nyigishangishije n'ubu nimfashije kuba ndi uyu munsi naha aho turi ni ku bwa Pastor Manyindo hano mafite futi ijana ku ijana ku bwa Pastor Manyindo Imana imuhereze umugisha wa gatandatu shimira ni Pastor Kazora Imana imuhereze umugisha yaratwakiriye yaratubyara ntabwo wari utuzi twaza ngo na Pastor Nasani uratwakira gusa uratubyara Imana iguhereze umugisha ikindi nakwigiyeho kugirira neza b'Imana ikuzanye imbere wagiriye neza Pastor Nasani ni mukuru wanjye mu mubiri no mu mwuka ejo bundi bya gatondo akora ubukwe iwacu hari ikintu cyavuye ku Mana ntabwo bagituka Imana gukora Imana ubu ntabwo bakibituka Imana iguhereze umusaka wagiriye neza baguhungiraho uwa gatandatu uwa karindwi nyango wa munani ndashimira Bishop Kityo ntabwo ahari namwigiyeho ikintu kimwe ejo bundi yaraje arara mu nzu yacu aho ngaho yewe nka Bishop twarakeye Nkwanzi na Kiboga Mana kuza mwanshimye akarara mugena icyo kintu ntabwo nagifashe gusa Imana imuhereze umugisha kubwo kwicisha bugufi nakimwigiyeho kandi nzasaba Imana nanjye ikinshoboreje ndahendera undi muntu ushimira ni Kagame na Mukangura urushozi rwigeze kunanira neza rurananira ndabireba nicarana n'abahantu barambwira bati utagenda utava mu rushozi hangane kuba nicaye aho mfite iporoti hano muri town council ni ku bwa Kagame na Mukangura ntabwo bahari ariko ndabashimira Imana ibahereze umugisha barahari Imana ibahereze umugisha barambujije batutava mu rushozi Pastor Mugume kuba turi aha genda umuhungu wawe warambyaye mu mwuka icyo umubyeyi ashobora gukorera umwana n'umwana ashobora kukimukorera aha ntabwo wapangishije uri mu itaka ryawe ku bw'abo bagabo kumbuza kugenda Imana ibahereze umugisha undi muntu ushimira ni Sheja na Obed nakoraga umurimo muri koperative byagiye kumara umwaka numva naburushye nawe ushaka numva uburokore bwanjye utemera ko ndokoka Sheja arambuza na Obed barambuza batutava muri koperative umwaka umwe umugenzi Bade yaranyemereye ngura aha hantu mwishyuraho imitwaro cumi nawe Imana imuhereze umugisha nahaguriye umwaka igiporoti miliyoni cumi n'ebyiri nkakura mu iduka nkakura ku kazi nkakura ahantu henshi ariko Sheja umwaka wa kabiri niwe wakoze n'ubu njya nyibwira abunganira nabo n'umwaka wa kabiri wakozwe na Sheja umwaka wa kabiri nimwo nubakiye iyo nzu Sheja umwana rwari umuco sinzakwibagirwa wamfashije mu ikanisa umfasha no mu murimo
mwaka kabiri niwe wawukoze niwe wanyubaki ndara mu nzu yawe wini wini karunji mana muherezo mu cyana ko nzamwibagirwa nari mu butayu hari igihutinya no gutikira ikintu cyawe ahantu zingo cyagwayo mana guherezo mu cyana ko nzakwibagirwa mu mwana ko inka yawe niyo ya mbere mugume ndakubwani hari umuntu hano watangika nisa gena narajya numbyikanisa uramwakira utazi uwo wakira uwo ariwe ariko kuba turi hano nuko wakiriye pastor mugume uramubyara nanjye mugume arambyara nago nari ko siko nari mbizi imana guherezo umugisha n'umudamu we Ginesi baradukunze bankundiye umugore badukundiye abana n'ubu tugira umwana utagira uhukira iyo yaruhutse ati cyajya kwa murokore n'umwana we imana baherezo umugisha kudukunda urukundo rwanyu uradushoboresha ndashimira cyangwanzi mirako senta mwitorero itorero ryobowe na pastor mugume imana baherezo umugisha mani bagije neza reka ndekere nawe ndaheruka ya nasani pastor nasani mani guhereza umugisha nawe mani muhereza umugisha kunyemerera nkakora ibintu byinshi nkora hari ubwo ejo bundi nagurishije inka tugura poroti zikanisi zarebyiri bisita mu gituro aryama bisita mu gicuko atariko mwana wantwaye mu rugo ati wantwaye nkataha ati ibi bintu nzaherera he nabyo ariko ugiye gucya arambwira ati kora uko wumva imana yakubwiye imana guhereza umugisha kwemera nkakora uko numva ashaka kuko imana abana bawe bigakorera imana pastor mugume hano kuri futi ijana mfite nkwayeho futi 25% abarira ndabemerera abatagira amarira mwagize amahirwe ubutambaro bwanyu niba bwandazwa n'iki agize amahirwe bw'amasimwe amazina n'abanyita amatsiko gihugi katabazirine kandi mbere ba pastors ngaba ntarukura aza yantuma mwanyogo mbona umuntu atungira amagara Buena bako bantu bankunda mu kakitere iro mu ngara. Aha niho natungira amagara. Niho nabuganye irihanga aza nkatunga umugisa mu rwungi. Urwungi ugisa kushaba. Kumanya irihanga. Rero abantu bayine kintu kikibaye tayiremo. Ngo ndeka ngende banshabire. Mbona icyo noyija noyijo ryo tyungu noza kushabira ngo kako kushikaha bakwigese kwishabira hatu kwishabira no kurungi munonga munonga mbwe ndahanga simu na simu Yesu ngaba naremere ngandi yendeme munonga kwa bintu gamba na pastor ugu yagira ati nyoti ndiye terera muntu ateka nseka gumira hetombekirwa cyansasa ano mu muntu kunde kintu ukarakiye mariremo ukamuhaka nyina ngo umaka akakama akakatundire kanisa ayoreira aha abana babantu aha abana babantu bari kwija barwira bakakerera akabarebera mbwe ndahanga abasasire mugira amahisho go kutamba haza kutamba niko kukira byona ko kutamba rihanga kongerera umugisho mbintu byawe byo tungire naye bari rihanga ninyenda gamba pasta mahe speaker ngeraho Isas ho kakito banze tutendereze. Iki ne kishongoro cya Yesu. Pastor Mahija hati nanye nawe mufutendereze cyo cyo kuba aranyakire neza kutendereze. Kuba kwa nka rusange neza kutendereze umukanzi. Kantendereze. Tendereza. Yesu mana. Mana gwandiga. Anga murungi. Omusayi kwa Omusayi kwebasa. Teka ya rahanga ato kuswera kwa pasita mgume mkuri ili numuna kumata kugarikire icho chika kuruwa rahanga nambuwe nabari ya tabaritiri bujenye rahanga nuwe ya wujitiri ngobo bibiro aku kubatu kanto wena kutuza abo jojogu shini ya kukunda joji
Fabi umzaire murungi jirahanga. Mbwene George jirahanga kumpira umuji. Kande na mwaya baraba antwaba antahira ujenye. Naba tarabuta ahira ba nabampente hatu. Manya hatu nabuga nwente ibidi umuhanda. Hatu nyewente nzindo ndaguro ndate na akironi. Aba babi sharamba imiti ya hambarevi. Tuna yesimira naba rukuri tukuba jira kumkari hangana. Mbwene hanga simwe na yebari munonga. Bakana batugambira umushaija. Nakushaza namashitaga aho mbona mugumenye uni kukorera iki mbona iki kukorera kiri hanga ka yabikori niyo nakwinte ki yabandi bako mari shimwe amazina ni sande sande miras nabo ndana roko kandi je uyu muntu andushikira ndakemera ugume ya namwe retswa na Ginesi Ginesi ni wazanye hangaha Ginesi murokore Ginesi aho ni mani gumugisha ko wazanye hano neza ari maza meza abiri ni Ginesi 30 ni rwana ushambya na mu mwana wa byara rwanda abaganga baradusezerera ndabireye ngo kuna bubanana n'abantu ndaza njana umwana mu rugo ariko umwana akomeje kuba nabi mbaye mugaro yo kamara Ginesi giye cy'amazi menshi bambuka amazi na mugume cyo giye namuduka yahacaga na baza ari abantu bane basanga mu nzu n'ikinyanya mu nzu n'umwana wanjye Ginesi arambwira ntago umwana ajya mu irwari Nama Ginesi umwanda mujyana hehe kamujyane mu irwari tumugarureyo ariko umuntu uba uzimana naba tujyana umwana arakira baraza barasenga basanga mu cyumba abandi abantu bari hanze bari benshi ariho n'abana baramanye bari bavuye kamera bose baraho ari na kibashyiraho barira gusa ariko ndashima iyo mana irokora abantu kuko baraje base bamaze mu nzu minota 20 basenga ari ntacyo mvuga ariko bamaze gusenga numva ikintu cyari kinyukiye kimvuye nemera umwana wanjye kumuzana aha ngaha ndamuzana namugejeje aha hari abandi manyango bajya mu kimu ngo barajya kubareba manyango nageze hano mvuga ikintu cyabanje kwigisha cyagiye ngutwe yigishe ugera aha ngaha umuntu wende umwana umuntu wangu akiri nawe ngo ukiba abanza ugahambuka nkawe ngeze aha ngaha ndaruko ndogutse umwana wanjye arakira ntegereza ibyo abantu baba bavuga birabura hari n'andi muntu amatorero umenya ngo murabanza mukajya muki iyo ukabanza kujya kureba umushumba hari abantu ubwo umwana wanjye arwaye hari abantu banjyanye shemba bure mara iminsi itatu umupasiteri namurebe ngiye kuza banguraho imitwaro ibiri arasajya arambwira nagiye jyenyine nenda kubanza kwemera icyo bavuga ariko ndashimira imana nageze mu 8% yankuye Imana iguhe umugisha mugume gukoresha amavuta yawe Imana yaguhaye iyo reka mbabwira Imana iyaciyemo gukorera umuntu neza nubwo wahakanye uti Imana iyaciyemo iba yaciyemo uzi Imana yarwaje umwana wanjye mu ndokore nze kwa mugune nageze aha ngasanga umuntu yawe n'ubukwe bwa mugume bwatangiye Imana yarabishakaga ngo nanjye nzane abone imbaraga zanjye ndashima Imana kuba wangiriye neza unyereka agakiza nanjye ndabyumva wibare ibyo bakuvuga kuba atari ibyo ukora ariko mwe reka mbabwire nanjye aho ndokukiye gake maze kumenya kurokoka ko atari ukubaka ibizimbe byinshi ko atari ukugira itorero rihora rikinze inzu kurokoka maze kumenya kurokoka ko ari ugusenga ukegera Imana mugume wibare mugume ibintu byo nakoze byose nabikoze hejuru yo gukunda Imana koko no mu rusozi aha ngaha nasanze amashema ari afite itorero hariya bataringa araduhamaga umugenzi bataringaya akuraho icyapa cyari cyarananiranye araduhamagara twubaka itorero n'abasheje aba bose buruka zabanje nanjye nasize ukuboko ku ikanisa ngiye nkunda amatorero kuko n'itaka ryanjye buri ahantu mfite agataka kose iyo maze kukabona nanga itorero
imana yizi ndashimye imana rero ubu nguya yankomeje kandi nzumuza nakire nakina kwitura imana yavuriye umwana nuko yikorera ngugume mfitakana kanje gatoya aha ngaha kaje aravangwa reka rena akamwambarira yafite imyaka inubaga kuye kamara kari ku ishuri niho batumye sanga nava ku ishuri ntabwo nakemeye nta mavuta yawe y'imana yakwihereye naraye imodoka yamuzanye nubaragarukayo karaga afite imyaka ine nikaruhuka uzaze kaguhereza inka ndayigahaye kandi uza ariko uzitura kumaze kugira ubwenge ikindi nshimiye yaguhaye poroti nanjye abakozi b'imana nituva mu bukwe mugume ari mu nzu y'impangishirizo iyo impashanyo barayipangisha nanjye naraye nabi ariko nanjye abantu mugure buroka na saminti nanjye nzayisakara kuba kinzoka mu nzu y'impangisha ubwo murumva abazima badapfa ariko nararokotse kandi maze kubyizera ngo imana yarabikoze ndashimiye iyo mana ndashima imana ubu bintu by'imana nsengera umwana wanjye bamwirukane school fees how much imitwaro itanu apana ntabwo tujya amashengesho ngomba gukora mu nshaho nkazi guha abazimu bagapfa aho kugira ngo mbwe ngo ngende ujye gusenga ahubwo ujya kubahingira school fees kanyitange abazimu baba badapfuye hari imizimu itirukanwa no gusenga ahubwo yirukanwa no gukora imana ibahe umugisha amazina ni banyita Samuel Kato ntasima ntanga aha w'izoberi asima ruhanga habwanyu mwena abatahe bobyenyi bagenzi banjye ubura ndishe ntabana aba konka nanyu neje ko mutahe bobyenyi izobe bwo kandi twari mu kisho gukuba sima mwena naba sima mu izina rya Yesu mu kwati kero mu ngara bwo kubona umuntu famire maje nemba je mwena naba sima famire ya kicheka yasa kwereza umugisha na famili yawe yone ahabwe shaha sipika tuwemerere kandi kikire abazayire bwo tumwe n'abasimu famili ni muyebari ubu mu bintu nk'ibi hahiza bari y'ubugenyi hariho za rekoda nyingi ziri gukira kubaho mbere n'abantu tukabisharaho no gusima mbona iri izoba no gusima mugume ruhanga nayo yabari kamasimu mushayi yabari no gukorera izina ryawe manya abantu abanye babeta amazina babura ku manyamakuru gawe yabari habo kuba mugume uvuga ko iti izina iryo neto twata ku manyi kirubaho ruhanga karaba umuntu mwene yabari ku manyi izina ryawe n'amakuru g'izina ryawe mukama nayo bari kwatsa muri byone muri byone none je kumta yobje ni nyongero kusima into ari umukisho gwo kutita shaha none abantu bagira ngo enyima yumsheja muzima aba hari yo mukazi muzima mbone ne byona kuba nuko moko vwa mugume burungi none abantu bungi ni bekunda umsheja family yaitu tiri abananka bo baba bananka mwe na bacyara abana butu tubebwa munonga mwe ntaho mugumo gwa yakomoki umshahanke nani nshaba ngo getu rgaya peronga mpendere iki kutora shahagiri akka mukama simwe umuzi rogo nakija baraba abakazi bo tubakovuta nambo nirizo biri ho yahinge mwangumere stamina wa oh yahinge ubuyiba yarwo munsi ubi yarabiremo ubwo nkonje ubwo amabale mbwe nani bashaba kumana mayinge nyoti nko yabasaza konka rahango go hegora no nasiba mu nkwatsi tere rahango go mungara wakozire cyaka ko akabasa ko ikuru Mazima ga rahanga rahanga na yebare rahango go na yebare ukore mirimo cyo rahanga na yebare ubugara rahama kagabantu rahanga na yebare ubwo mcyemfuzi cy'amakagabantu ga gazahire na mwe nabwinya abenye bari umunyo n'ubamanye ko nka batakuma ngo ninza abone mugumo uko na ngo no vwe nbagenda naba yingiro naba ko nka bagiye kuvugira aho yiragura inyogomba ka none shaha yahe
mbwenu numwebari mweba ababa ilo umwanya gwanyi mwakaba mba ishento wakaba mababu yes ababu mba ishento mwena numwete rumunga nywa hinta mwazima gara hama numweba rumunga mwana kumwa kwaziri banyen nento banyen uguna wama nye zile buishu zile nye wabazi tuwe na tejire hali so mwenu utaita shaha nani shawa mugume mukamara hanga akoreye kandi ugumizemo umushaje makana tugesa yagira ati mareba rahango ko kwakoremera moyi oyinemera moyi biri yokozire umushaje makana afana mugenzi wa tensege ne yabantu babiri niyo munya sente no no wembundu nango akagamba bashatu no murokore mbona hato muri yavyo ni wumbundi togine nango n'ibintu bingi to vi mbundi ya wandahanga mbundi hango go mkwata maguru kandi kya bena jatu stane tar fwa yo munonga hakutanika ku muntu kureka na fwa kwendera kwe mbona yiri no kwendera kwawe mbona akorga yesa kwatsa no mchara wawe aferezo businge no ruzaru ru businge geto na president na ku president mazima hawa murmo hango go kuzira kwe bera bana bo kwemerera ko nyoba hitari yesa kwereza mukisha kwa bazatanga igumene nime bari